مشوه قريش. نعم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ترشمير الله سبحانه وتعالى we udushoboje kubaka kanya turi bazima duhumeka umwuka w'abazima. Allah niwe utanga umwuka, Imana niyo itanga umwuka, Imana niyo itanga ubugingo. Dusabira amahoro n'umugisha intumwa Muhammad n'izindi ntumwa zose zabayeho mbere ye, haba Yezu, haba Aburahamu, haba Musa, haba ba Dawidi n'abandi. Intumwa zose turazisabira muri rusange, dusabira n'abemera Imana kazi, abemera Imana aho bari hose n'abayisenga mukuri aho bari hose. Nk'uko rero ikiganiro cyacu giheruka twaganiraga ku Mana abantu basengaga cyangwa se abantu bategekwaga gusenga, twabonye ko Imana nyuma y'uko ishyize abantu hano ku isi, abantu baje gutana shetani cyangwa se Satani, abigisha gusenga ibitari Imana, abigisha gukora ibi amashusho y'abantu. Noneho hamaze kubigisha gukora amashusho y'abantu, anabigisha uburyo bashobora gusenga ayo mashusho, agira ngo abakure kuri gahunda yo gusenga Imana. Nibwo rero Imana yaje kohereza intumwa Nowa kugira ngo ize yigishe abantu ko bagomba gusenga Imana imwe. Uko abantu bakomeje kugenda batana, abantu bavuyeho barapfa baragenda, Imana igenda yohereza intumwa zigiye zitandukanye, ba Enoki bagiye baboherezwa, ba Idirisa, Imana igenda yohereza ba Aburahamu, Imana igenda yohereza ni benshi cyane. Imana yagiye yohereza ba Eliya, ba Yahya, Yohana Umubatiza, ba Zakariya. Nta kindi abo bose bazaga uretse kubwira abantu ngo nimusenge Imana imwe gusa yonyine. Ariko icyo twibutsa ni uko intumwa ikintu zatandukaniranagaho ni imigenzo. Kwemera Imana imwe intumwa zabihuriragaho zose zikabwira abantu kwemera Imana imwe. Ariko wenda imigenzo niyo batandukaniragaho bitewe n'uko hari igihe intumwa yoherezwaga mu gihe wenda cy'abantu bari gukora ibintu by'uburozi. Hari igihe intumwa yoherezwaga mu gihe abantu bari kwiba nko ku minzani. Hari igihe intumwa yoherezwaga mu gihe abantu bari mu bintu wenda byo gusenga ibishushanyo. Urumva rero uko intumwa yazaga yoherezwaga mu bantu, ariko ikanibanda cyane nyuma yo kubabwira ko bagomba gusenga Imana imwe, ikanibanda cyane kuri ya gakondo yabo noneho yindi y'imibereho yabo. Urumva rero ntabwo intumwa yari kuza mu gihe hashize nk'ibinyejana bibiri abantu baramaze guhindura cyangwa se Imana amaze kubahindurira ubuzima ngo ize yigisha nk'iby'intumwa yibanjirije mu migenzo. Ariko Imana yo yazaga yigisha nk'intumwa yibanjirije, ngira ngo abantu bacyumve neza. Aha, noneho rero tuvuge ngo n'ubundi hari abigishije Imana mbere ya Yezu. Yego. Kandi Yezu na Musa wabanje ni Musa. Wabanje ni Musa. Tugarutse kuri iki gihe cya Musa, nawe yaje abwira abantu Imana. Imana iramubwira ngo najye kwa Farawo. Yego. Agenda abigisha Imana ariko ntiyabereka iyo ariyo, ahubwo akabereka ibimenyetso Imana yamuhaye. Twari tugeze ku ruhande rw'uko bageze mu butayu bagashaka gukora Imana, noneho bareba ibyo bitekerezo bimeze bityo, hari aho byigeze kuba mbere yaho? Ibyo bitekerezo byigeze kubaho kubera ko na mbere abantu ku gihe cya Nowa abantu basengaga, nibo bantu ba mbere batangiye gusenga ibishushanyo, ibyo bitaga Yahuda, ibyo bitaga Nasira n'ibindi. Hanyuma intumwa Nowa iza kubabwira ko ibyo bintu batagomba kubisenga kuko atari Imana. Ariko iyo ntago yari filozofi y'abantu ku giti cyabo. Satani niwe wababwiye ngo mwakoze amashusho yaba abantu banyu bapfuye ko bari abantu beza mukajya mubibuka. Hanyuma abantu koko bakora amashusho yabo kuko bumvaga nta gukora urwibutso rw'abantu ntacyo bitwaye. Ariko Satani we yari afite umugambi w'uko azayobya abantu bagasenga bariya abantu, niwe watangije filozofi yo gusenga ibigirwamana. Noneho bigeze rero kuri bene Israheli bari kumwe na Musa, nabo bagize icyo gitekerezo ubona ko cyari kivuye Yesu. Bene Israheli rero nabo Musa yaje ababwira ko bagomba gusenga Imana imwe mu gihe yari amaze kubakura muri Egiputa kwa Farawo. Hanyuma bamaze kugenda bari kujya i Kanani, Musa aza kuza kujya gufata amategeko kujya kuganira n'Imana. Twibutse abantu ko uretse Musa intumwa
intumwa zose zaoherezwaga Mika Gaburiyeli uretse Musa wenyine cyangwa se Mosi niwe wavuganaga n'Imana niwe utarigezwe yoherezwaho malaika. Nabi Isa ariwe Yezu mwene Maria we yabaye na Ruhu rikuduse na Roho Mutagatifu. Imana yamubanye yamuhaye kubana na Ruhu rikuduse Roho Mutagatifu kuva ku Isamari genda ye kurinda va kuri yisi. Izindi ntumwa zose zoherezwaga Malaika Gabriel yaba Muhammadi yaba Dawidi yaba nabandi. Ibyo rero ntabwo ushobora kuvuga ngo kuki se ngo Imana yamuhaye gutya ntimuhe gutya. Ibyo ntabwo twinjira mu bumenyi n'ubushake bw'Imana. Ibyo ni ubushake bwayo n'ubuhambare bwayo, ariko intumwa zose zirangana uretse kwenda Imana yazirutanishaga uburyo ya ikinyuranyo. Iki gitekerezo rero bagikuye hehe? Aba ngaba rero bo baje kugeza igihe babonye Musa atinze nibwo bavuze batari ko se twebwe turakomeza dusenge Imana tutabona. Musa yatubwiye ko hari Imana, Musa twari turi kumwe nawe, none uyu munsi Musa twamubuze, iyi Imana turi busenge yatubwiye tutari kubona. Oya, batangira kugira imitekerereze nk'iy'abantu bababanjirije ko nabajyaga basenga ibyo bareba. Hanyuma nibwo basabye Aroni, kuko Musa niwe yari yasize ati usigare undebera bano bantu ngo usigiye inkoni y'ubushuma mu gihe ntahari. Hanyuma baza kumuganza bamurusha imbaraga bamubwira ati wadukore ikibumbano twebwe turashaka gusenga Imana tubona. Iyo yari kamere y'abisira ya bene Yakobo bari bafite umugenzo n'umuco wo gusenga ibigirwamana. Ariko buriya ntabwo bari basa nkaho babikomoye kwa Farawo. Urebye wenda bavuga bati kwa Farawo twaramusengaga tumubona, kuko bari bavuye mu bucakara n'igihe bari mu butayu burya bitwaga ko ari abantu b'abacakara, ko ari abantu babaje bacitse bavuye ahantu. Ntabwo wenda ako kantu ko kuba barasengaga imana zo kwa Farawo byaba byarabagizemo ingaruka bakajyana nabyo? Urumva ni imyumvire yatangiye kuva kera, ni imyumvire yatangiye kuva bagendaga bazungurana iyobokamana cyangwa se iyoboka bishushanyo niko nabyita byo kuva kera. Uretse na Noa n'abagiye bazanye imana n'abagiye bakora ibishushanyo, na Farawaje iyo mana ntabwo yigeze ayemera. Yavuze ati ana rabbukum ri'ala, nge ni ngiwe mana ikomeye yanyu. Ariko bakajya n'ibindi bishushanyo basengaga. Ariko Farawo we aza kuza kuba ariwe wiyita imana mu kimbo cya ya mana. Urumva bya bitandukaniye ku gihe cya Farawo, we niwe wiyise imana. Hanyuma agasaba abantu ko we bamusenga, bagasenga ibigirwamana iruhande. Ariko naho hari n'indi filozofi, bagasenga imana zindi ruhande zibumbye, ariko noneho ku rundi ruhande akabariwe mana y'ikirenga, imana y'ikirenga, imana nkuru. Wibuke ko na Aburahamu cyangwa se Iburahimu igihe yajyaga gusenya ibigirwamana yasanze barashyizeho ibigirwamana basengaga abantu bo ku gihe cye, Aburahamu sekuru w'amahanga na Biriyani kimwita. Ariko bafata kimwe muri byo bakigira imana yabo nkuru ikomeye. Hanyuma amaze gusenyagura bya bigirwamana basengaga by'ibishushanyo, cya kindi kimwe acyambika ishoka baje kumaza bati niwe wadusenyeye imana. Avuga ati kadamu baziriya iriya nkuru bose ishobora kuba yazigiriye ishyari. Urumva ko nawe yajyaga abigisha abahe filozofi yuko batise dusi tubaze ibintu bitavuga, batise arabaza ati se mwebwe guti musenga ibintu bitavuga. Noneho rero no kugiye cya Farawo yigeze rimwe kujya none mu giherero tugakomeza tubihuze. Hanyuma abantu bamubonye agiye mu bwiherero, Farawo agira isoni z'uko abantu bari buze kubona avuye muri wese kandi ari Imana, kandi Imana ntabwo ijya kwiherera. Nibwo yaje gusaba Imana avuga ati Imana mbabarira mbashe kugira isazi nasohokana hano nibura mbwira abantu ko narindi kurema. Imana rero ntabwo iyo ushaka ikintu ikiguha mu marangamutima yawe. Farawo kuko yaje gusohokana isazi azipfumbatije umuntu azifata muri wese arazisohokana. Hanyuma asohotse abwira abantu ati narindi kurema, dore isazi mbaremeye. Ati narimpuze. Narimpuze ndi kurema. Urumva rero abantu bari bazi neza ko hariho Imana, ariko noneho kugira ubwibone n'imitekerereze ya Satani yo kubashyiramo iyi filozofi yo kubayobya, abantu baje kuza gukomeza
kugira iyo mitekereze no kugero cya Farawo iyo filozofi yaje gukomeza kugiye cya Musa bamaze gutandukana baravuga ati ko se twebwe twasenze imana igihe kirekire zindi zitari ngi Musa tubwira na Farawo twaramusenze kandi yarariho none iyo mitekereze irongera garuka ariko ni Satani ntabwo ari kuko imbaraga zanyuraga kuri Musa zari zimaze kugenda yari yagiye kubonana n'Imana hanyuma bakora igishushanyo cy'inyana bakora nk'uko babisobanuraga mu kanya bakajya bagihuza bakagikanda kikavuga bati Imana ni iyi nibwo rero Musa yaje kuza kuva mu butayu asanga bagikoze aranarakarabwira Aroni nabi cyane bati ibi bintu mwakoze ni ibiki ati rwose ati bandushije imbaraga bamusaba gukora kino kintu eba bavuga ko Musa cyangwa se Mose giye yabaga kwa Farawo gerere kwa Farawo Farawo yaje kumuhikara aza kuza kurirya rishiri ry'umuriro urwimi rwe ruragobwa ntabwo yavuga yarazigigimiraga yafite ikigugumizi niko bakita kuvuga mbere ariko ntatubara amagambo neza uwo munsi rero Musa kubera uburakari yagize yaravuze noneho aratura amagambo arayasohora nkuko yakabaye cya kigugumizi kivaho ariko muri uko kuvuga ni nabwo yahise agenda bisera ati muzabuko mwakabaye mbese gira umujinya mwinshi cyane bivugwa ko ngo umugabo wakoze kirya kimana cyabo yamuvumye akamuca mu bantu uwo mugabo ngo yashobora kuba yaraguye mu butayu none wenyine kuko yavuye mu muryango aratorongera aragenda aba wenyine mu isi ya wenyine nta umenya nuko byagenze urumva ni nk'uwo muvumo nyine bavugaga ahubwo na Musa nawe yaje gusiga abisiraheli aragenda kubera umujinya n'uburakari aragenda barategereza Musa baramubura hagataho rero tugarutse kuri filozofi noneho yuko abantu bagombaga gusenga Imana batabona bakayumva bakayemera kuko Musa agendaga yibabwira buri munsi njye buri ntangazwa no kumva baramubwiraga ngo bwira Imana yawe akenshi barambwira ngo bwira Imana yawe ko tubwira Imana yawe dusabira Imana yawe ko nibavuge bati dusabira Imana yacu none ugasanga wa muntu bavuga ngo tubwirira Imana yacu itubwi bari abantu bameze nkaho nta mutima wo gusenga nta mutima wo gusenga Imana itaboneka bari bafite ubibona utewe nyine byari bitarabajya mabwa ngo Imana ya Musa niko bayitaga ngo ni Imana ya Musa ariko ntibavuge ko ari Imana yabo uwo mutima rero wo kutagira kwemera iyo mana ibyo bintu byabagumyemo kubera ko na Musa yaragiye nyuma ya Musa Imana yaje kohereza n'izindi ntumwa n'abahanuzi benshi bajya batandukanye inyuma ya Musa Imana yaje no kohereza na Bisa ari we Yezu mwene Mariya kuki se Yezu mwene Mariya yaje n'ubundi yaje abisera bene Yakobo ya miryango 12 yakomeje kugira kwigomeka kuri ya mana hariya okay twibutse ya mana noneho tuze kugaruka tureba nyuma mu bihe bya nyuma ese abantu baje kuzura wa mugambi wa bene Israheli wo gusenga Imana igaragara tubanze dusobanurire ya mana noneho nko mu munota umwe twumva ariko ngo Imana turimo kuvuga twebwe ni iyi ya mana iyo mana rero tuvuga ni Imana yaremye isi n'ijuru mu minsi itandatu Qur'an iravuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi kharaka sab'a samawati wal ardi fi sittati ayam yaremye iminsi itandatu ku munsi wa karindwi iganza kuri arishi cyangwa mu cyubahiro cyayo ku ntebe y'ubwami bwayo na bibiliya iravuga ngo imana yaremye iminsi itandatu ngo ku munsi wa karindwi iraruhuka birahura iyo mana iri kuvugwa rero yaremye niyo turi kuvuga ni nayo yaba Musa na bantu wababwiraga abantu na Aburahamu bose iyo ni nayo mana Musa yabwiraga Abisiraheli iyo mana rero turi kuvuga ngaha niyo ni nayo yaje guha ubutumwa na Bisa ari wezi umwe ni Mariya niyo mana dusanga muri Yesaya 44:5 ngo Uwiteka niwe waremye niyo mana dusanga muri Zaburi 33:6 ngo ijambo ryayo niryo ryaremye byose ngo Uwiteka aravuze biraba arategeka birakomera uwo Uwiteka turi kuvuga ngo niwo ngo bagomba gusenga batareba bagomba gusenga waremye ibintu byose ari nawe wohereje marayika ngo naza abwire Mariya kazasama ngo ijambo ryavuye ku Uwiteka mareka uwiteka araza abwira Mariya ngo uzasama umwana kandi uzamwite Yesu ntabwo yaje amubwiye ngo uzansama uzanyita Yesu oya
Ya ubwo nibyo nangiye kubaza ubwo niba nk'umuntu wenda wizera ko Yesu ari we mana ni nkaho Imana yabwiye Maria ngo ngiye kuza mu nda yawe iyo context sinzi niba iyo context yaba yumva iyo context ntagibaho kuko nta nubwo inyura ubwenge ahubwo urabona ukuntu Satani yakomeje kujijisha abantu bo kugiye cyanowa no kugiye cyamusi ikomeze kubabwira gusenga ibigirwa mana ni nako yakomeje kujijisha n'abantu nyuma yande nyuma ya Musa Yesu amaze kuza na nyuma ya Yesu Satani yaje kongera kujijisha abantu Yesu yaje abwira abantu yego muri Yohana 17:3 arabwa ati ubugingo buhoro butazapfa butazacirwa hiteka nuko mumenya ko ari Imana imwe yonyine yandi Musa yavugaga Mose yavugaga yandi Abraham yaje avuga yandi Noa yaje avuga mukamenya nwo yatumye ari we Yesu Kristo najye mukamenya ko ndi intumwa yayo nwo ngo mwemere Imana imwe ibyo yavuze mu bigendero munemere kugendera ku bigenzo ubwiye mvuga yabwirwaga nde ngo ivuga ngo iki muri Yohana 17:3 Yesu yaravuze ngo ubu nibwo bugingo buhoraho arimo arasobanurira abantu bugingo buhoraho buhoraho kugira ngo abantu bazajye kubonana n'Imana babane nayo icyo bagomba gukora nuko bemeriye aya mana imwe Musa yaje yigisha n'abantu ba Dawidi none bakanemera ko Yesu ari intumwa yayo bakemera kugendera ku migenzo Yesu ari kubategeka imigenzo amahame urumva hariho Imana hariho n'intumwa yayo hariho amategeko y'Imana ariko hariho n'imigenzo y'intumwa y'Imana Imana yatumye intumwa tumenye Imana no kugira ngo dusange Imana tujye muri bwa bugingo buhoraho nuko dukurikira iriya ntumwa tukayikurikiza kuko Yesu yaranabwiye ngo ni ngenzira y'ukuri n'ubugingo nta uzajya kwa data ntamujyanye bivuga ngo ushobora kwemera Imana ariko utemera Yesu aho ngaho rero hari ukuntu umuntu yemeye Imana ntiyemere Yesu cyangwa se ukemera Imana ariko ukabinyuza mu yindi nzira oya ese ubundi kuki kwa Yesu bavugaga ngo nako kuki yavuga ngo niwe nzira umundi se hari izindi zari zihari ku buryo turinda kurobanura iyo ngiyo urumva ko abantu bari bafite inzira zigiye zitandukanye na mbere ya Yesu abantu bari bafite kamere yo gusenga ibindi bitari Imana aba n'abafarisayo bari bafite n'idini yabo bano barihangiye idini yabo n'imyemerere yabo mbese muri make Yesu yaje abantu baratannye arabwa ati inzira ni imwe abavuga ko bavuga Imana ntibankurikire ntabwo bazagerayo nge ndi inzira y'ukuri n'ubugingo ntawe uzagerayo ntamujyanye bivuga ngo izindi nzira zose abantu banyuramo batanyuze mu nzira imwe ya Yesu ntabwo bazagerayo hari izindi nzira se abantu bafite izindi nzira bafite indi myemere bafite n'andi madini bari bafite n'andi matorero agiye atandukanye ariko Yesu aravuga ngo inzira ni imwe ngo inzira ya Yesu niyo nzira ya Aburahamu inzira ya Aburahamu niyo nzira ya Nowa inzira ya Nowa niyo nzira ya Musa ngo bemere Imana imwe mu buryo bw'umwimerere Yesu se harugwa yigeze yereka abantu Imana nkuko uriya muntu witwa Musa Samiri yagize gutya kereka abantu Imana mu bundi buryo Yesu ngo muri Matayo igice cya 6 murongo waho wa 9 baramubajije bati none se twigishe gusenga arabwira ati nimuje kuko yaramaze kwabwira ko hariho Imana imwe kandi kuwe ari inzira izabageza kuri iyo mana none baramaze ati none twigishe ubwo se tuzajya dusenga gute kuko harabashatse kumubona nk'Imana arabwira ati nimujya gusenga mujya mvuga cyangwa iyo filozofi n'ubundi yari ibinjiranye yo kuvuga ko noneho ari iyo mana bari kureba kubera ibitangaza yakoraga abantu bavuze batari kuri uyu muntu ntasanzwe azura abantu umuntu uzura wapfuye umuntu w'umuri impumyi akavuga ati ariko none mbese batangira gushidikanya arabwira ati nimwizere ko hariho Imana imwe mwizere ko hariho Imana imwe noneho baramubwira ati noneho twigishe tuzajye dusenga dute arabwira ati nimujya gusenga muri Matayo 6:9 mujye muvuga muti data wa twese uri mu ijuru data wa twese uri mu ijuru muri Mariko 12:29 baramaje bati tubwire itegeko rirusha ayandi gukomera ni iri arabwira ngo umva Isirayeli we abwira noneho ya miryango 12 ya Isirayeli Uwiteka Imana yacu nanjye Yesu ndimo Imana yanjye njyewe Yesu namwe niyo Mana yonyine Uwiteka Imana yacu niyo Mana yonyine kandi ukundisha Imana yawe umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose
Wabyumvishije yarabakuri inzira ku murimo nibaveho ngo bamukeke mwimana ivuga ngo nibamuke fanama mbese nibamukeke mwimana oya cyangwa ubundi bushobora cyangwa ibindi bi mbese imana itagaragara niyo shaka kwimwimuriramo kuko muri kuko ibyo barabitekereje muri Yohana 5:30 arabwira ati ibyo nkora simbikora ku bwanjye ahubwo mbikora nkuko wantumye yante antegeka ukantegetse niko nkora ni nkaho abantu basenga Yesu mumbabarire nkarukuntu nimo kubyumva ni nkaho abantu basenga Yesu uyu munsi bafite igisanira nabantu bariho ku bwa Yesu kuko bashatse kumugira imana bashatse kumugira imana nkurikije ibyuvuze bashatse kumugira imana arabahakanira hanyuma rero Paulo rero nyuma ya Yesu we yaraje noneho Yesu amaze kugenda urumva byandi Yesu yabihanangirije yaberetse inzira abereka imana nkuko musaba babwiye ko imana itabonwa n'amaso buri munsi bagahora na tendance yo gushaka kuyibona noneho Yesu nawe arabwiye atoya nago ndiyo ibyo ni imana dore ni gutya musenga noneho rero aragiye nta wundi usigaye nta yindi ntumwe isigaye abantu nuti noneho nyuma rero Yesu amaze kugenda nkuko rona Mose yagiye abantu bo kwa abantu basiganye na Roni bagahimba ikigirwamana na Yesu amaze kugenda abantu baje guhimba ikigirwamana ariko bagihimbiwe na Paulo witwaga Sawuli abanyeroma icyo gihe basengaga ibigirwamana bibumbye byaje nuvuga icyo gihe hari inzira ebyiri zifatika hari inzira yo gusenga ibigirwamana mu Baroma hari n'inzira yo gusenga Imana Yesu yaraje kwibutsa noneho hagiye kuzindi nzira Yesu yagiye abantu bagisenga Imana hagiye kuzindi nzira ya gatatu rero yo mugabo noneho aramaze kugenda Yesu nibwo Paulo yaje gukorana n'abaromani ajya kwigisha abantu abashyira mu myumvire y'abaromani ariko bavuga ati twebwe dusenga Imana imwe ibyo bigirwa Imana twe ntago tubyemera bakora robbing y'amezi 12 aho bita muri Antiochia uzabisanga mu byakozwe ntumwa 11:25 noneho bemera nkoko bagiye kujya basenga iyo imana bo bavuga ariko bagasenga imana igaragara kubera ko mu Baromani utababwira imana batabona bavuga ati noneho reka twemere Yesu ariko noneho kwa nago tuzakuraho ibishushanyo byacu twe twasengaga ahubwo noneho bya bishushanyo byacu abaromani twari dufite twihangiye turabihindurira mu Yesu kugira ngo abantu batava muri mudu kugira ngo abantu batava muri mudu oye abantu urahumva komeza ubwo rero Paulo yahise afata ubupagane bw'abaromani abuhuza n'ukwemera kw'abantu bari barakurikiye Yesu babihuriza hamwe babyita ubukirisitu ariko kuri kiriya kibazo cy'Imana n'umwana n'umwuka ubundi iriya filozofi ntago ishobora kwifitanya isano n'Imana z'abaromani kuko numva hari Imana z'abaromani ngirango zaje bagazifite abahungu Imana z'abaromani zari nyinshi zari bagiraga Imana y'imvura bakagira Imana y'intambara bakagira Imana y'ubucuruzi bakagira imana yeze imyaka bakagira imana y'imvura bagiraga imana zigiye zitandukanye noneho rero kubera ko abantu bo kugiye cyaze bari barasigaranye ko hariho imana imwe baza rero kuza guhuza iyo myemerere yo kwemera imana ariko muri bwa buryo bwabo bwa kamere ya kiromani cyangwa se n'abagiriki bose kuri bajyaga ibyo bitaga mitirasi bakagera za Venus bazitaga ubundi se okay aho ngaho tuhacumbikiye kubera cya gihe cyacu kiba cyagiye ubundi se Paulo kugira ngo yumvise abantu ko Yesu bya bindi yavugaga bakekaga ari byo yabigenje ate wenda kugira ngo babwire bati wenda buriya ni imana cyangwa muzabigenze mutya we yaje kwifashisha ibimenyetso agenda abwira abantu ngo mwigeze mubona umuntu ku isi wigeze uzura abantu uretse Yesu bati oye mwigeze mubona umuntu wahumuye abahumye uretse Yesu bati oye ati rero ibyo bikorwa n'Imana gusa arabwira ati rero burya Yesu yari Imana ariko yigize umuntu aza kubana natwe yicisha bugufi ariko icyari kigamijwe no kugira ngo bo abahuze n'imyumvire y'abaromani yo gusenga ibyo babona ariko nanone abahuze n'aya myumvire nyirango twari turiho yo gusenga imana bashobora kubona nabo bene Israel nabo byashoboraga kuborohera
gusenga imana barimo kubona rero ntago nabo baje kubyumvikana abantu bo kugihe cya Paulo abo bakirisitu bavukijwe na Paulo kubera ko bamwe baravuze bati kwebwe urugero wena nkiyo usomye mu gitabo cyitwa Swadikuri amene cyangwa se mukwere mwaminifu mu gizu rya mbere rya kabiri intwe imana mpanzu zamivuga ko nyuma ya Yesu bakoze inama ikomeye cyane ngo batoranya bamwe muri bo bagira imana zabo uzasanga abo nabo batarabyemeranijweho abo bakirisitu bavutse ku gihe cya Paulo bamwe bavuze bati twebwe turemera imana witwaga Yakobo ni wavuze ko hariho imana imwe hanyuma uwitwaga Nestorius aravuga ati ntabwo hariho imana imwe ahubwo hariho imana yigize umuntu ariyo Yesu hanyuma uwitwaga Israeli aravuga ati imana iri mu butatu ibyo bice rero bitatu byatangiye icyo gihe bikomeza mpaka n'uyu munsi uzasanga muri Korani 5:17 uzabisanga muri Korani 9:30 uzabisanga nanone muri Korani 5:73 ariko iyo usomye Korani 5:55 usanga hariho abantu bicyo gihe bakomeje gukuma kuri gakondo ya Yesu y'ukwemera imana imwe bari bayobowe n'umwami ariwo bitwaga abanaswara cyangwa se naswariya cyangwa se abakirisitu cyangwa se abagumye kuri kamere yo gukurikira Kristo babaga muri za hariya muri za Yerusalemu Nazareti ariko hagataho Sauli we ngo ashobora kuba yaratuye akabwira abantu ko wo gusengwa noneho wanyawe Yesu usomye mu Bafilipi 2:5 kugeza ku 13 yarabwiye ngo Yesu ngo niwe mwami n'umukiza ngo kugira ngo amavi yose amenye yuko Yesu Kristo ari uwiteka hanyuma ari uwiteka cyangwa ari uwiteka ari uwiteka Yesu Kristo ari uwiteka urumva vuguruje Yesu iyo nyuguti ni iyi ari uwiteka cyangwa ndangira ndaza kwisomera mu Bafilipi 2:5 kugeza ku 13 Bafilipi ku murongo 2:5 yarabwiye ngo mumenye yuko ngamavi yose amenye yuko Yesu Kristo ari uwiteka kandi no muri Tito 3:13 yarabwiye ngo dutegereje ibyiringiro no kuzahabwa umugisha no kubona no kuboneka kubwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye oya ibyo bivuze abantu bagira ngo umuture nyine oya nange no ngo ari we ki ari we mana yacu ikomeye n'umukiza uyu munsi dushobora kuza kubuza abantu gusoma 2:13 muzahasome Paulo yahamije ko Yesu ari Imana ikomeye ari we witeka ahita avuguruza Yesu mugiye Yesu ubwe yabwiye ati mwabantu mwe dore noneho haje umuntu avumbuye igitekerezo ngo mumenye ko Yesu ari uwiteka oya ako kantu ndaza kugasoma neza buriya bibisaba iyo wasoma mu Bakolosayi rimwe cumi na gatanu Paulo yavuze ngo Yesu Kristo ngo niwe mfura mu byaremwe byose ngo kandi ni nawe wabiremye Yesu ngo ni mfura mu byaremwe urumva ari kwemera ko hariho Imana yamuremye ngo kandi niwe wabiremye arongera acanga abantu arabwira ngo kandi Yesu niwe mana yari okay. Hagataho ngaho abantu bagize gutya basenga imana zigaragara barashakisha barabibona Musa Samiri arabakundira arababumbira ubigereranya ute n'iby'iki gihe abantu bashobora kwikubita imbere y'ishusho urumva niba uyu muntu yaraje akababwira ati Yesu niwe mwami wacu sinzi ukuntu bisometse urumva iyo nyandiko binsaba kongera kwisubira bishobora kuba ariyo byavuye mu ishusho uyu munsi rero abantu bari gusenga ibigirwamana ariko mu buryo buri moderne kera abantu basengaga ikigirwamana bakakikubita imbere 100% uko bakirebaga niba ari imyumvire yabo ubu munsi tugeze mu gihe cya tekinoloji abantu bamaze gutera imbere umuntu gushyira iki uretse wenda bahindu n'abanyanyi niba numva ngo bafate inka bakayisenga cyangwa n'ibindi ariko abenshi ubu basigaye basenga ibigirwamana ku buryo buri filozofi noneho bw'ubuhanga butari direct ngo basenga ibitari imana mu buryo buri indirect umuntu akavuga ngo Yesu ni imana ariko ntafata igishushanyo ngagenda kikubita imbere ariko mu myumvire yajya gusenga akavuga ati Yesu mwami wanjye Yesu mukiza wanjye Yesu mwami wanjye yatitara ati titaye mu izina rya Yesu yakikubita hasi ati mu izina rya Yesu agisida yajya kuba ati mu izina rya Yesu ariko yapfa
yapfa abantu bakavuga ngo yitabye Imana ntabwo bavuga ngo yitabye Yesu oya oya umuntu yasengaga Yesu yatsitara Yesu yajya kurya Yesu yamara kurya iby'Imana amuhaye Yesu ariko yajya gupfa ntiyitabye Yesu akavuga ngo yitabye Imana n'abamuherekeje bakavuga ngo yitabye Imana wabikumvisha ko kandi reka tuzabigarukeho reka tuzabigarukeho hanigiye bakubwira batoya ubundi Yesu Imana iri muri we na wari muri yo ubwo uzabidusobanurira akona ko nta kandi kantu ngo urya ngo ubonye nyine ngo witabayo ngo kuko nawe umwitabye nkuko nawe ari muri yo ngo kuko nawe niyo ibintu bimeze gutyo hanyuma noneho haza kugaragara amashusho abantu bagashushanya ariko buriya uriya tubona muri ari amashusho ni Yesu oya ntabwo ari Yesu ntabwo ari Yesu uriya ni umunyamerika bita Ndera ni ukina mu ishusho ya Yesu ariko urumva y'abantu bafashwe ubwenge nk'abana bato oya nabakuru none se umuntu yafite ishusho ya Yesu mu nzu iriya ni ishusho ya Yesu oya ntabwo ari Yesu reka tuzabigarukeho ariko mu gusoza teka wenda twaha abantu nuko uyu munsi abantu bari gusenga Imana mu buryo bwo kwibangikanya ariko mu buryo buteye imbere mu buhe buryo nuko uyu munsi hari umuntu ugwati ngiye ndasenga Imana ariko iyo mana ifite umwana kandi Imana singore siningabo Imana singore singabo ntago ibyara kuko ye Maria bamwise ngo ni nyina w'Imana uwemera rero ko hari Imana imwe ariko ifite umwana akavuga ati nge sinsenga Yesu yahubwo nsenga Imana ariko ifite umwana uwo nguwo aratari nuse nuvuga ngo ngewe ntabwo nsenga Yesu ahubwo nge nemera ko nsenga Imana ariko yigize umuntu Yesu ni Imana ariko ni Imana yigize umuntu ubonawe aratanye hari nuvuga ati ngewe ntabwo nsenga Yesu nk'Imana ahubwo nge nemera ko Yesu ni umwuka ni Imana ariyo mana imwe uko no kunugutana abantu nibagurukiye kuri gakondo ya Yesu yo gusenga Imana imwe gusa ari nayo mana Muhammad yaje yigisha ari nayo mana Abraham yaje yigisha ari nayo mana y'Abisiraheli babwirwaga ari nayo mana nuwo yavugaga arakoze cyane Plana magambo meza atubwiye ariko ngenda cyafite ibibazo ejo ninongera gusubiramo ibintu batwigishije ndabizi nzabonamo ibibazo byinshi ariko muzatwihanganira igihe tuzaba tubabajije mwongere mudusobanurire turagushimiye Plana murakoze cyane